baba bari mwe mu rusengero tugakizwa baturi hanze y'urusengero tukikorera bya bindi nyine abapagani bose bakora twita abapagani kuko nabona ukuntu ibyo byose bibyiganamo amashyari inzangano gusebanya n'ibindi havuga ndese navuye he nagiye nahunze ibi ngibi mwisi y'ubuzima busanzwe twa ngo ni yagipagana none nje muri eglise sanze naho bishye twarakoranye kugeza muri za 97 ku buryo hari n'abansabye bari mu bihugu bitandukanye abari muri za Amerika, Canada, Australia, Africa ngo nimbafungurira ama eglise ndababwira ni no ndi kurwanya izo nyubako ushaka kubereka eglise nyakuri ko ari Yesu Kristo ari mu mutima nama wawe none muri murambwira ngo jyewe ngumbafungurira ama eglise fite ama groupe menshi bateranyira mu mago ya komunikana nabo banyurereza amafoto banyurereza ibiganiro Kampala nuko Mozambique Zambia South Africa ndabafite ku magu barambwira bati pastor ubu turi mu materaniro yacu mu rugo turangije guterana yego nicyo shaka kukubwira uzi impamvu abantu bari mu madini kandi bibagora kuyasohokamo impamvu nesha impamvu ya mbere ngo n'umuntu wagize inararibonye mu birebana n'aya madini ukamenya na benshi bashinga ayo madini intego waba afite icyo waba bagendereye nk'uko mubitubwiye ko ari amafaranga harimo n'icyubahiro ndetse n'ibindi ubona bishoboka ko aba bantu bashinze aya madini bashobora guhinduka bakagaruka mu butumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana ku buryo bigisha abantu bagasobanukirwa Yesu neza hari bamwe mu bapasteri bampamagaye abandi bakinga eglise zabo barabireka kabisa hari igice cy'abantu bavukiye babereyeho gusohoza ibyanditswe byo kurimbuka hakabaho n'ikindi gice cy'abantu bavukiye baremewe bariho kugira ngo basohoze ibyanditswe by'ubuhanuzi bwa Kristo byo kubona ubugingo buhoraho 90% y'abapastori bari muri iyi sisiteme y'amaeglise bari muri uriya mwuka wazira nyigisho za prosperity n'amategeko ya Mose ntabwo umukumbi mwinshi w'abakijijwe igihe cya Yesu wabonekaga cyane mu idini ry'abafarisayo kuko idini rirakumira mu bwonko bwawe ukamera nk'uri mu nda ya barene cyangwa se mu nda y'inzoka bita anakonda ariko biragoye ko iyo sisiteme ya antikristi iri gukora mu madini n'inyigisho zabo bose ngo bamenye ukuri ngo bakizwe kandi babibonamo inyungu ariko nk'abariya b'ibigugu bafite ibidini byatewe inkunga n'abazungu nk'ibintu nk'abatemwe do jehova abadivantiste zo za ADPR n'izindi zikorana na za leta uhita usanga bo badashobora gufunga kuko bafasha leta kujera abo baturage neza no kubakoresha ibyo bashaka mu nyungu za ubundi umunyafrika utamushyizeho iterabwoba nta faranga rye yarekura n'ubwezi korukana mubeshye Imana ntabwo tuyikorera Imana iradukoresha akabakura muri zo za neo apostolika akabakura muri zo za vivante akabakura muri zo za zayoni za restoration izo ntama zigakurwamo muri iyo myanda n'izo hene iyo umwuka wera kwihishuriye wowe biza bisanga nanjye yaranyishuriye twaganira nkumva turahuza imyumvu ubwo n'umudive nawe wahoze mu badive yarabihinyuye no muri ayo yandi barabihinyuye twajya guhura tukaganira tukumva turumva ibintu kimwe kandi turahishurirwa kimwe turahuza imyumvu nuko itorero rya Kristo rikuka n'izo nyamaswa Yohana yeretswe Yohana ibyayishuri ni nyamaswa ebyiri z'inkazi ni dini na politiki bagomba kubisohokaho bakaba umukumbi umwe nababwira ni nuko abavandimwe babana mugashyiraho ngaho n'ibiribwa byo mwatetse icyayi imigati mugasangira mukibera mu buntu bw'Imana kandi mukuzura umwuka wera ni impiri ziryana n'inzoka mbi cyane turiho ama eglise yaho naho ari mazima atari kimwe naho mvuye urumva i Burundi nabonye ama eglise baryana ngeze Kigali nsanga ama eglise araryana noneho ngiye kureba muri Kenya uko naho bimeze rimwe rero njya mu masengesho yanjye niherere ko ndi umuntu ukunda kwiherera nkajya mu gusenga kwanjye ku giti cyanjye umwuka arambwira ngo narakubwiye inshuro nyinshi usohoke muri biriya byabujije muri iyo groupe rero muri izo groupe z'abankurikira habuze amasega yaje kwinjiramo ashakisha abayoboke bari aho muri Afurika n'amasega ari aho ngaho muri Afurika iwanyu umwuka mbinjiza ngo ari abapasitori cyangwa abavuga ubutumwa ziriho baje dushyigikirane kumva bo baje kwishakira connection n'abantu biburira kugira ngo babakuremo udufaranga niyo mpamvu rero izo nyigisho za prosperity zigira imbaraga mu bihugu bya Afurika kuko hariyo ubukene bwinshi n'ukwikunda kwinshi n'ubusambo bwinshi muri Afurika rero harimo n'ikintu cy'ubunebwe cy'abapastori bashaka kurisha umunwa badashaka gukoresha amaboko yabo ubuzima bw'isi ya none uyo wowe n'imbi ya abafite ikimenyetso cy'amaraso reka twongeye dusuhuze inshuti zacu abakunzi ba Iron TV ishakiro ry'ubutumwa bw'ubwami bw'Imana mwebwe mwese muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye mushakisha ubuzima kugira ngo mubashe kubaho
amahoro y'Imana abane na buri wese. Turabifuriza guhirwa mu byo mukora byose, turabifuriza kubona umugisha w'Imana mu buzima bwanyu ndetse no kurindwa kw'Imana muri ibi bihe by'iminsi y'imperuka duhagazemo, aho abantu bameze nk'aho bacenganyukiwe ku birebana n'ibiri kubera muri iyi si. Akaba ariyo mpamvu dusabye Imana kugira ngo Imana ihire buri muntu wese ahari kandi Imana imurengere. Rero turabashimira ku mwanya mufata mugakurikira ubutumwa bwiza butambuka kuri Iron TV, kandi dusaba Imana kugira ngo nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira yuko intumwa zimaze gusohoka kuvuga ubutumwa bwiza, ngo ijambo bavugaga Imana yariherekeshaga ibimenyetso n'ibitangaza iri kurihamya, natwe turasenze ngo ubutumwa muri kumvira kuri Iron Imana iriherekereshe ibimenyetso n'ibitangaza ku buzima bwanyu. Uyu munsi rero turagarutse ngira ngo nk'uko bisanzwe murabizi ko tugenda tubatumiriza abantu batandukanye, abakozi b'Imana bafite inararibonye mu by'urugendo rw'agakiza, bafite inararibonye mu ijambo ry'Imana, yewe bafite inararibonye ku birebana n'imyemerere itandukanye mu madini atandukanye. Ngira ngo murabizi zimwe mu ntego Iron TV ifite nuko abantu bakwiriye kugaruka mu ijambo ry'Imana bakamenya ukuri, bakareka kwiringira amadini, hanyuma niyo baba muri ayo madini ariko bakayabamo kuri bakuzi. Sibyo ko navuga ngo kuri bamaze kukumenya, hari igihe kwihangarira kuba muri iryo dini bikugora, ukaba wavuga uti mbivuyemo, reka shaka Imana njye jyenyine. Rero niyo mpamvu tugenda tubatumiza abakozi b'Imana batandukanye. Uyu munsi tugarukanye n'umukozi w'Imana Pasteri Bahate Lauren guturuka muri Holland, mu Buholandi. Imana imuha umugisha cyane, kandi ni umupasiteri uzwi cyane kuko yabaye hano mu Rwanda, yayoboye amatorero atandukanye, yavuze ubutumwa bwiza ku maradiyo, kuri social media, ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, yagiye yavuga ubutumwa. Ewe reka ne kwirwa avuga ibintu byinshi, hanyuma ahubwo tumuhe yivuge kuko yabaye intwari mu kugenda akangurira abantu mu kumenya icyishi nyuma y'amadini ndetse n'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, uburyo bukwiriye gufata abantu naho bukwiye kubajyana. Reka tumwakire. Pastor, turakwakiriye kuri Iron TV, murugubwe neza kandi mwibwire abadukurikiye, hanyuma dusenge twinjiye mu kiganiro. Ya murakoze kunyakira, mumbabarire mfite akantu ka gripe kubera imbeho turimo hano. Amazina yanjye nk'uko abibabwiye mu bandi batwa n'abahati, n'abandi umugabo wubatse, mfite mudamu umwe n'abana batanu, abasore bane n'umukobwa umwe, hanyuma nkaba ntuye mu gihugu cy'u Buholandi. Mu bisanzwe mpari nkukora nanjye umurimo wa data, mfite ministeri ivuga butumwa yitwa Back to the Bible NL, iba kuri YouTube channel na BTV Bahati kuri Facebook. Mu magambo make ni uko nguko tubayeho. Yego. Rero tubahaye ikaze mwadufasha gusenga, hanyuma tukinjira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Dusenga Imana, turagushima Mwami Imana, turagushima Mwami Yesu, Umwami mwiza, Umwami w'imbabazi. Bino bikorwa by'ivuga butumwa ntabwo tubikora kuko tugamije izindi nyungu cyangwa ikindi cyubahiro, ni ukugira ngo gusa twamamaze ukuri, kuko ijambo ryawe ravuga ngo nimumenye ukuri uri kuzaba batura, kandi umwana araba batura, muzaba ko batuye rwose. Nzi ko Mana udafitanye ikibazo n'abantu kuri ingeso z'imirimo ya kamere bakora, kuko umuntu nyine ni uwa kamere, ahubwo ikibazo ufitanye n'abantu udashaka gutsindwa ngo twemere ko turi mu kinyoma, ahubwo tumurikirwe n'umucyo w'ukuri, kandi ukuri ni wowe n'amagambo yawe Yesu Kristo. Rero Mwuka Wera aherekeze ano magambo tugiye kuganirira kuri no channel ya Iron TV, kugira ngo azafashe abazayumva nabo bahumuke, bakanguke, bamenye ukuri kuri kuba bantu. Icyubahiro n'ishimwe bibi byawe mu izina ry'Ubwira. Ya Imana ibaho umugisha cyane. Pastor, uyu munsi ngira ngo ntabwo turi bivuge byinshi cyane kuko mufite byinshi, kandi twifuza ko mwazageza ku bakurikirana ubutumwa butambwa kuri Iron TV. Ariko hari ikintu nabonye abantu bakunda, hari ukuntu bashaka kumenya umuntu kugira ngo noneho nagaruka baha bazaye bamuzi neza. Uyu munsi rero ikintu twifuje guheraho mbere y'uko mutugeza ubutumwa bwose Imana yabahaye n'uburyo mwagiye mwishurirwa Imana mu ijambo ryayo ndetse n'ibindi byinshi twagiye tubumvana,
twifuje ko uyu munsi mutubwira ese wabaye pasteur ute ese ni irihe dini wasengeragamo ese ubundi uyu munsi waba ufite idini uyoboye cyangwa ni misere ko mutubwiye bega dushaka kumenya ibyo ngibyo kuko abantu benshi kugeza kanya hari ukuntu dutumira umuntu kuza kuvuga ubutumwa bwiza yakwinjiramo nk'uko twatanye tubwira abantu ko mu ntego Iron ifite harimo no kwerekana ubuyobe bwinshi buri mu madini atandukanye abantu bakavuga ngo si uwo muntu yabaye pasteur wundi ari wundi ubimugize kandi mu idini ariwe yakabereye pasteur niba aje kurirwanya nibyo yamugize pasteur ese ubundi pasteur ubihabwa n'umuntu cyangwa n'Imana ibiguha icyo ni kimwe mu bintu numva ashaka kumenya kugira ngo uzakomeze ibiganiro abantu bagusobanukiwe neza ni karibu hanyuma mutubwire murakoze icyambere nuko ninjiye iyobokamana ryo mu madini ya kipantekote cyangwa se protesta mu mwaka wa za 1991 nkiri umusore urusengero nabanjirijemo ndo umusore ni muri korale umuririmbyi ni ari eglise yitwaga Anglican Church ariko tuza kuyivamo turi urubyiruko rugenda rufite amashyushyu yo gukizwa nza kwifatanya ni eglise yitwaga Eglise Vivante aho twari Bujumbura mu Burundi dukorana n'umugabo witabye Imana yari umupasiteri n'umuvugabutumwa witwaga David Ndarutse yari afite avuye kwiga teoloji mu Bwongereza n'umufasha we batangiza ministeri yitwaga African Revival Ministry noneho nawe yari umwangirikane kera noneho twebwe abari muri Anglican Church aradufata aratwegeranya ko yakoranaga n'urubyiruko araduforuma baduha formation za teoloji baduha formation christianisme doctrine byose turabyiga hanyuma aduha opportunities zo gutangira kujya gutanguza ama churches ama eglise muri za interieur mu ma province njya muri yo team dutangiza eglise vivante Nyanzarake Chibitovica Rugombe wahitwa za Matana Muyinga Rugigi Bururi twari team nini mba muri church ndu mukozi wa church n'umu evangeliste wasenge wenyine ni dini n'abayobozi b'idini ariko kuri siège nkuru niho nakunze gukorera mfasha urubyiruko mu bijyananye za veye amasengesho n'imyenda y'ibitaramo ya nijoro njya mu baririmbyi tukajya turirimba twanima animation zo mu biterane ya iyo mpano imvukamo nyine yivuga butumwa gucuranga musique kuririmba byose nkabikora n'ibitaramo nkabiyobora gutyo gutyo rero ikintu gusa cyaje gutangira kuncanganyikisha cyangwa se kuntera gushidikanya ni ukuntu navuye mu isi ndurubyiruko nkiri umujene ninjira mu iyobokamana muri church mu rusengero nzi neza afitiye confiance icyizere ijana ku ijana ko mu rusengero ari mu bantu b'Imana bazima abantu bafite urukundo bafite ubumwe bafite babanye kivandimwe nka bene data ariko icyaje kuntangaza nuko naje gusanga abamambre ba eglise ahubwo rwa rukundo nabashakagamo ari indyarya sanga harimo uburyarya harimo gusebanya harimo inzangano harimo amashyari harimo kwikunda yewe harimo ibintu bizangeso zo muri kamere mere z'umuntu yabaga avuyemo mu isi wajya muri cyace mu rusengero ugasanga aba bantu bo mu isi ni nabo bagize membre des églises nibo bayoboke ibidini baba bari mu rusengero tugakizwa twaba turi hanze y'urusengero tukikorera bya bindi nyine abapagani bose bakora twita abapagani ni use rero natangiye kugira dute ku by'inyigisho zo muri eglise urusengero kuko nabona ukuntu ibyo byose bibyiganamo amashyari inzangano gusebanya n'ibindi havuga ndese navuye he nagiye nahunze ibingibi mu isi y'ubuzima busanzwe twa ngo ni ya gipagani none nje muri eglise sanze naho biri
twarakoranye kugeza muri za 97 turimuka tuza mu Rwanda gufungura izindi eglise za vivante hanyuma tugira amahirwe mabi agira impanuka y'indege yaguye muri Congo arapfa amaze gupfa ubwo rero inzego zari zigize eglise rusengero zari zi Burundi zaba nizo mu Rwanda haje kubamo isubiranamo inzego z'ubuyobozi zirashwana abaho ibintu byo guhirikana ku buyobozi barwanira ubuyobozi kuko siyeje nkuru yari mu Bujumbura hoho byageze naho bizamo n'abapolisi bizamo n'abasirikare bizamo kugambanira no ku abayobozi kugambanira abandi barasana n'abagenzi babo babagambanira baricishwa biba kavuyo gakomeye ubwo n'indi siyeje yari aho ngaho i Kigali nayo byabaye ibintu bibi cyane umufasha wa nyakwigendera bamuhirika ku buyobozi bamushyira ku ruhande ibi bintu biravurungutana haba intambara zikomeye noneho ndavuga nti ibi bintu by'iyobokamana uko biteye rero ndabona ntaho bitaniye n'iby'abapagani ntaho bitaniye n'iby'abanyapolitike ntaho bitaniye n'iby'amashyirahamwe yandi y'amakoperative abantu bagenda bapfa amafaranga kuko naje kuvumbura ko inzego z'ubuyobozi n'iyobokamana mu idini ni diru nziza yo kurwanira kubona inyungu habamwe ibintu bibi habamo kubona amafaranga ariyo barwanira kuko ayo bayarwanira bashingiye kuzaba umuyobozi mukuru kuko niwe ufite ijambo wareba n'ukuntu no mu gihugu abanyapolitike basubiranamo za leta zikarwana zigasubiranamo abantu bakicana mu nzego z'ubuyobozi barwanira kuba perezida umwe ashaka kuba perezida w'igihugu niko no mu madini bimeze kuba representant legal kuko ari ufite ijambo kuba archbishop kuba pasteur mukuru ni ugomba gufata uwo mwanya kugira ngo ategeke ibintu byose ategeke na comptabilité cyangwa se n'ububiko bw'amafaranga n'inkunga zose nibyo naje rero kubona no mu madini ariko bigeze mu 2012 nahise mfata umwanzuro wo gusohoka kwitandukanya n'ikintu cyitwa eglise aho ngaho nari ndi mambre kuko nari maze kubona amanyanga menshi nari maze kubona mwa amanyanga ndibuka yuko hari ibintu bigeze kuri 5 nabwiye pasteur mukuru wo wiyo eglise twicaranye amaso kuyanda umutima wanjye warabyimbye ubabaye cyane mbona kavuyo mu nzego z'ubuyobozi barwana basubiranamo yana batongana babwirana nabi bose kandi ukabona ko badakunze abayoboke babo ahubwo icyo bakundira abayoboke babo nicyo babavanamo amafaranga ibya 10 amaturo nibyo barwaniraga ariko ndibuka ko nigeze kujya kwa pasteur mu rugo rwe kuko nari mu nzego z'ubuyobozi bw'urubyiruko antumye ngo njye kumuzanira ibintu byari mu rugo yibagiwe ngezeyo mbona inyuma muri ngiye mu gatoilette ko mu annexes inyuma kwihagarika mbona muri annexe hapakiyemo amabaro y'imyenda afite tukiri Bujumbura hari imyenda yavaga mu Bwongereza amabaro yazaga mu makonteneri n'ibindi bintu byinshi abakristo bo mu Bwongereza uwo David yavuyeyo asize akoreye sensibilisation ito abamambere ba eglise y'Bujumbura ko abakristo bo mu Bwongereza bafasha inkunga abakristo biryo torero i Bujumbura none bakohereza amakonteneri ndivuga ko turi muri ayo makonteneri yayadupresentaga nk'urubyiruko abantu bashaka inkweto imyenda y'abana b'ababebe ibintu nyine by'ibikoresho byo mu nzu abakristo bakagenda bakabifata ku buntu umugabo ndamwemera David ndarubutse yari umugabo w'umunyakuri kugeza ubu sindabona umupasiteri umeze nawe uci w'inyangamugayo ku by'amafaranga n'icyubahiro ntawe ndabona narababaye cyane kubona ko yapfuye kuko yari umwizerwa yarwanyaga icyubahiro akarwanya no gukunda amafaranga cyangwa se gusahura amafaranga ntabwo yari umuriganya yari yarakishije amafaranga noneho ngiye muri annexe mbona konteneri zuzuye izo baro zuzuye muri annexe imyaka 3-4 tuba muri church izo konteneri tutazizi somye etikete mbona birakomeye ndagenda mbwira pastor ndese
iyi myenda bite ko naherukaga ubushumbura yahabwaga abayoboke bakambara bakagira gute bite yanga kunsubiza kumbe diru ko yakinwaga byarazaga mu makontenera akabicyura mu rugo iwe agahita ashaka umuntu umukomisiyonera akajya Nyabugogo akabimugurishiriza be ariko abigurisha imyaka 35 abayoboke bidini batabizi je rero ni je waje kumena ibanga menye ibanga ndavuga nti no kuna ninyoboye urubyiruko nyoboye kolare ndumucuranzi mbwira abayo abamambre ba urubyiruko ndabwira muze kujya kwa pastere hari imyenda hari ikikona niziko ni ubujumbura twatangaga amatangazo tukabwirubyiruko bagenda ukabifata kumbe je simenye ko eh burya sibuno bya bindi siko bimeze mbivuga mu itangazo nza kubona ramamagaye aranyihaniza aranyihaniza cyane ambwira ngo wavuze ibitakureba ngo kuki bitandeba ndese ko David yabidushiraga muwe kuki utabidushiraho kumbe we arabicuruza mu ibanga tuza gupfa n'ibindi byinshi namubwiye mubwira nti tubishakira umuti mbona agize kamere mbi ararakagize umujinya ubwo rero nahise museze ndabwira nti giye ibintu by'iyi eglise reka bisohoke kuko nahise mbona ko niho ubupagani buba niho inzangano n'amashyari no gukunda amafaranga n'indamu no kwesikoroka niho byibera ni muri church ize bisohokamo noneho ndavuga nti reka ngiye kwikorera imirimo yanjye ibintu by'aya ma eglise ubwo rero ntangiye rero guhumuka ndi kubona ukuntu za eglise zimeze ariko ngavuga nti petetre hano ni habi bafite ayo manyanga ariko handi ni heza reka njya handi naho ndebye ubwo nese nangira gukora visite nkajya mvisita amachurches atandukanye ngo ndebe imikorere yaho ariko nsanga umwuka n'umwe tageti ni ibintu bibi ni icyubahiro na amafaranga kandi bose ntibakunda intama intama bazikunda kucyo bazivanamo icya cumi amaturo n'andi mafaranga yitwa ngo nayo ifashanyo ni icyo ngicyo bakora urabyumva ndibuka umupasiteri umwe ntashatse kuvuga izina yari yaratetse umutwe nk'uko nk'uko muri gusenga muri church muhumirije cyangwa se munakanuye agafata amafoto akajya kuri interineti akohereza abazungu akababwira ngo ni eglise y'impumyi y'abantu batareba batanumva batareba ni impumyi zitareba kandi zitanumva ubwo abazungu bakamena amafaranga ukabona umupasiteri ejo yadukanye n'amamodoka ahenze bizinesi ziri kujya imbere kumbe ni ba bayoboke ari gukamuramo amafaranga ayo manyanga n'andi manyanga n'andi manyanga rero naje kuza kubikusanya ngira ikintu cyitwa confession ntangira gusenga imana ndavuga ni imana mbaza imana ni imana sobanurira iby'aya masengero izi nsengero kuko abazikoreramo ntaho bataniye n'abafarisayo numva umwuka arambwira ngo umwuka wakoreshaga abafarisayo barwanije Yesu ni nawo mwuka ukorera mu nsengero niwo ukorera mu nzego z'ubuyobozi z'isengero n'umwe ntaho wagiye noneho nkibuka ko muri ayo makanisa aba bakire binjira mu maeglise bafite za kontake z'amamodoka n'aba bagore b'ibishongore bambaye za sheneta noro n'imisatsi imenetse n'amabaze meza imyenda ihanitse na za nkweto ndende n'udushakoshi protokoli bayobo rikajya kubicarika imbere nubwo baba ari abapagani kabone nubwo yaba ari umuntu wica apfa kuba ari umunyamafaranga protokoli ikamuyobora ikamwicarikira wa wundi waje igaragara ko nta mafaranga afite protokoli ikamushyira mu ntebe z'inyuma uwo mugore w'umukire n'uwo mugabo w'umukire bamara kuba bamambe ukareba ukuntu muri mikrofone babakira pasiteri abaha keya iteye ubwoba iyo ntebe rwose nshuti muvandimwe iyo ntebe turayiguhaye ni iyawe akira mikrofone usuhuza itorero umutindi udafite amafaranga ntibamuha mikrofone ahubwo ufite amafaranga waje mu modoka ihenze niwe baha mikrofone noneho iyo mu bamambure ba church ba eglise abakene muri korale b'abasore n'inkumi
babaga batwaye inda z'ibinyendaro cyangwa se banaguye mu bya by'ubusambanyi ukabona abapasiteri bahagaze imbere barabatenze barabahagaritse ku karubanda munaka turamuhagaritse yafashwe mu cyaha cy'ubusambanyi papa ariko wa mukire ufite abagore babiri cyenye se wa mugore ufite abagabo benshi kubera ijipe azamo nubwo afite ayo manyanga pasiteri ntashobora kumuhagarika mu rusengero wa mutenge kubera inyungu amufitemo ibyo bintu rero nibyo byagiye bintera amakonfuziyo kuko ni ibintu niboneye n'amaso aho rero nibwo umwuka w'imana yambwiraga ati umwuka wakoreraga mu bafarisayo ni nawo umwuka ukorera muri izo nsengero ikintu cyazaga kunkomvenka ni inzozi narotaga turi mu materaniro mu rusengero nkabona twicaye ahantu hari umwanda hadakubuye hari ivumbi hari miserebanyi hari bitagangurirwa kandi harimo umwijima nkabaza umwuka arambwiye ngo ibyo murimo nuko bimeze mu mwuka ubundi nkarota abo bitwa ngo ni abapasiteri abakozi b'imana nkabona baragendana n'imbwa ubundi bafite imirizo nk'iy'ingurube urumva ubundi nkabona haraza papa b'i Vatikani ukabona mu nzozi nibo bari gusoma misa abakristo bari kubaha amashapure ukabona abapasiteri imana ikajya inyereka ibintu byinshi bidatunganye kabisa bibabaje nyuma rero naje gusohoka mu idini ndamusezera umupasiteri noneho njya no mu bandi ndareba imikorere y'andi ma eglise uko imeze sanga bo bose ni meme chose itiku ni rimwe inzangano ni zimwe ubusambo ni bumwe kurwanira ibyubahiro ni bimwe yebana kwa kundi nyina abafarisayo bari bameze ubwo narabisohotsemo nitangira ivugabutumwa ryanjye risanzwe aho ngaho iwanyu nari mfite studio nakoze studio y'ibintu by'iyobokamana video tech ya christianisme nacuruzaga amafilime y'iyobokamana za cassette video nkagura amaregistrement amasonorisation ndetse imana ibimperamo umugisha mbibonamo amafaranga ndigurira ibyuma hari ikintu cyaje kumbaho gikomeye nigeze kubona akazi keza mbonye akazi keza kara kamiliyoni hafi zigeze muri 15 ndi mambre wa church none bya kuko nari mu bukene imana ikanshira inzira nkabona ako kazi keza k'amafaranga menshi za 98.98 y'amashyushyu yacu yo kujya kuri podium ugatanga ubuhamya ushimira imana kumbe njye ndi gushimira imana ko yangiriye neza abapasiteri bumvise iryo shimwe miliyoni 15 bahita bazishyira mu cyacu ubwo nago bahise bambarira ko ari miliyoni 1,500,000 ngomba gutangaza icyacu ariko kandi kuko nayoboraga korari ubwo nasubiye inyuma gato kuko nayoboraga korari kandi abakorisi bacu n'abamambure b'urubyiruko bari abakene ni igihe wabasapotingaga ni igihe waguraga iniforume z'abaririmbyi ni igihe waguze ibyuma byo gucuranga ko nari umucuranzi nkabona muri eglise nta byuma tugira noneho ndangije gutanga ubuhamya za kumva komite umwe mu ba komite bagiye bakora inama barampamagaza barambwira bati ese ko twumvise ko imana yakugiriye neza muri ariya mafaranga nta cyacu muri butange ndababwira nti none se ndatanga icyacumi naguze ibyuma byo gucuranga nk'umucuranzi muri cyacu kandi uyoboye korale naguze inifomu z'abanyeshuri sorry z'abaririmbyi natanze sapoti yanjye murashaka n'icyacu ndababwira noya nta cyacumi nabaho kuko nzi yuko nanjye hari ibihe nanyuzemo by'ubukene mu bushomeri najya kubwira eglise ngo ibihumbi 5 gusa ibihumbi 5 byo kugura ibirayi gusa eglise ikakubwira ngo pasiteri akakubwira ngo no ngo nta mafaranga ahari ngo kugira ngo tugire icyo tuyakoraho ngo nibwo komite izabanza ikicara ikabyigaho ubwo ukaba ubaye ubwije gufashwa n'abandi bo ku ruhande batari muri churches mbo nanjye ndababwira nta cyacumi mbaho nakoze imirimo myinshi n'abandi badakora icyo bagiye gukora rero bahise bagenda bakora akanama baravuga bati ubwo adashaka gutanga icyacumi na biriya byuma bya instrumental akaba adashaka kubiduha by'abacuranzi tumubwira bikuremo abitware baraza barabimbwira ndababwira noke reka ibyuma mbijyane ariko nanjye ndasohokana nabyo ubwo nahise mbijyana ku isoko ndabigurisha ngaruza amafaranga yanjye
mita nikorera imishinga yanjye yo hanze mita nsezera idini ariko nyuma naravizitaga n'andi madini nkareba imikorere nkabona byose bimwe urumva icyo gihe rero nari umuvuga butumwa nkaba n'umwizerwa w'umupasiteri wasengewe n'abantu atasimana yampaye ubupasiteri ya icyo gihe ntabwo ari Imana yari yarabumaye n'abantu bari barabumaye ngo bankoreshe mu nyungu zabo bisohokamo kuko nari mfite impano yo kwigisha noneho njye nigurira ibikoresho byanjye n'amapare ya video projector nkajya njya kwikorera ivugabutumwa mu machurches mu nsengero zo hanze mu byaro hirya no hino za gukora ministere y'ivugabutumwa iranakomera cyane ariko nza gusanga abo abitongo n'abanyamasengesho n'abinginzi ahubwo ni impirizi iryana n'inzoka mbi cyane barabirwaniyemo ministere ndayibarekera ngo bayiyobore bayiryaniranamo barayisenya ubwo nanjye ndambuka ndimuka njya kwibera muri Kenya n'umuryango wanjye nikorera za business zanjye noneho muri Kenya nahageze nzi yuko peut-être ama église yaho naho ari mazima atari kimwe naho mvuye ye urumva i Burundi nabonye ama église baryana ngize Kigali sanga ama église araryana noneho ngiye kureba muri Kenya uko naho bimeze muri Kenya naho nakirwa nk'umupasiteri nungiriza reverend pasteur reverend waho mba muri komite y'abapasiteri mpabwa imirimo myiza rwose mpabwa icyubahiro cyinshi mba numugiye nama aho naho umuzungu araza adukubise seminere ya y'imishinga arangije kuduhimije seminere y'imishinga yohereje amafaranga pasteur agiye yakoze mu ifamu yo korora inkoko mwibanga kandi ubundi yari nkunga dusabe yabahawe seminere bose bagiye gukora umushinga uciriritse ngo twifashe reverend aragiye ayakubise ku iposhe ayakoze mu ifamu yo korora inkoko mwibanga tutabizi ariko nawe amahirwe macyumba imyaka Kenya naho mutekaho umutwe nawe za nkoko arazimurya zose arazimujyana amuha sheke itazigamiwe ya feke ndavugana ibi bintu kumbe umwuka n'umwe kwera uko Imana yabimbye mba ndaha tuza kuhava tuza mu bihugu by'u Burundi tugeze ino nakirwa naho n'urundi rusengero ubwo ngubwo mbuwungirije bishop umupasiteri barankunda baranyiyegereza cyane kuko bari bamaze guhabwa ubuhamya muri Kenya bati aho hari umugabo uje azi bibiliya cyane arigisha kandi neza avuga ukuri kweruye kandi n'umwizerwa mu mwaki baratwakira nkorana nabo umwaka ariko ndababwira nti nimbona muri abanyamanyanga iby'Imana mubibamo mushaka mw'inyungu ntabwo ugeze akorana nawe barandyarya bati twe nta kibazo si inyungu dushaka ni umurimo w'Imana sawa turakoranye ngifata podium ntangiye kwigisha bishop ishyari riramwuzu ararakara abayoboke barankwa bakajya bansaba ko nigisha buri dimanche bishop akanyima umwanya wo kwigisha akabikora ku ngufu kuko babimutegetse abayoboke bakansabira semina akanyima umwanya wa semina kuko yari yabonye ko inyigisho mfite ziruta ize ishuri igihumbi ntibashakaga n'uko hagarara imbere yabo bumvaga ko ari igihe ugomba kubigisha ko nabigishaga ibintu bakavuga bati antuka ufite ukuri ibintu wigisha ni ubuzima tubamo kandi uzi kuvuga Yesu Kristo kabisa ubwo atangira kujya ankura kuri dimanche mu kwigisha akajya nshira mu gusengera sante school abana batongo bajye hanze ikibwiriza gitangira ubwo amvana kuri kubya sante school akajya ambwira ngo nisengere amaturo nibya 10 ibyatanzwe kwigisha akabinyima noneho nyuma akajya ambwira ngo nintangize amasengesho ngo yisangira ryera hanyuma dukora isangira ryera ariko kwigisha akabishyira ku ruhande rimwe rero njya mu masengesho yanjye niherere ko ndi umuntu ukunda kwiherera nkajya mu gusenga kwanjye ku giti cyanjye umwuka arambwira ngo narakubwiye inshuro nyinshi usohoke muri biriya bintu nutabisohokamo uzahura n'ingorane hagati aho rero sinumva iryo jwi ngo ndisobanukirwe ariko maze kubona ko amanyanga ari amwe n'umwuka ari umukorera hose bose ari tageti naho narota mbona abo bapasiteri dukorana
bameze nk'ingurube abandi bameze nk'ihene abandi bameze nk'imbwa bikancanga basi kino cyaje gukurikira n'iki yigeze kuba amayerekwa abiri aturutse iwanyu bantu bo mu miryango yacu barota nabaye paralize umwe arutukwe n'undi arutukwe araduhamagara barabitubwira birancanga njya mu masengesho umwuka arambwira ngo wibuke ugiye kwigisha mu rusengero rw'abapantekote umuhanuzi icyo yaguhanuriye yarakubwiye ngo Imana igukingura imiryango yo kujya mu bihugu by'amahanga nugerayo uzirinde uzakora icyo Imana igutegetse gukora ariko hagati aho I Kigali imaze gusohoka mu by'amadini subiye inyuma nabaye mu masengesho cyane Imana ivugana nanjye ntumaho intumwa nyinshi abahanuzi benshi imbwira iby'amasezerano yo kuzaza hanze yewe nza kugirirwa umugisha nigisha ku maradiyo y'iwanyu barantumiraga radiyo umucyo nayigishijeho hafi amezi ane akoraga ibiganiro nijoro kwa kabiri no kwa kane kandi ku buntu ntago nanishyuraga nibo banyihamagariraga abanyamakuru nkora ibiganiro bindi kuri Kigali Today nabona akoranye nabo nk'amezi abiri gratuit n'indi radiyo yitwa Inkoramutima n'andi ma eglise yagendaga ntumira abo nari mvuye mu masengesho nakoreye irebero namaze nk'amezi icumi nsengerayo ndarayo nsenga Imana rero iza kumpa revelation kuri Bible Imana imishurira Bible mu rwego rudasanzwe iyo mpano iramanukira ngira igikundiro cy'Imana abanyumvaga bose nibo bamfunguriraga imiryango yo kwigisha mu ma eglise mu ma groupe de priere mu ma veye no kugera ubwo banjyana ku maradiyo ntangira kwigishirizayo n'ukuntu naje kuza muri Kenya Kenya naho ntangira kwigishirizayo n'ukuntu naje kugera muri bihugu by'i Buraya noneho maze gutandukana na church ya hano nibwo natangiye ministere yitwa Back to the Bible NL nkorera ku ka utu audio nakorera kuri telefone nkatugeza kuri groupe WhatsApp ifite kuko nari maze gushinga ama groupe menshi y'abanyeshuri abigishwa ba Kristo aho ngaho Kigali na za Kenya mbu mwarimu wo kwigisha cyane ibya Bibiliya birakundwa barabiyoboka ari benshi abantu banyumvise ni benshi ngeze hano I Burayi rero ndabikomeza ntandukana n'ibintu by'amadini ariko aho ngaho hari ubuhanuzi buvuga ngo mbere wari warimitswe n'abantu ukorera inyungu zawo ariko iki gihe cyo ijuru niryo rikwiyimikiye ubwaryo ijuru rirakwimitse rikugize umukozi waryo uzafasha intama nyinshi nk'umushumba kandi uzafasha abantu benshi nk'umwarimu kandi uzafasha abantu benshi nk'intumwa ya Kristo nuko nguko ministeri yatangiye ariko Imana inyihaniza mu ibintu bigeze kuri bitatu ngomba kwirinda ikintu cya mbere ni ugushaka icyubahiro ngo abantu bange inyuma hanyuma jyewe mbabere intermediere wabo na Kristo ibyo nzabyirinde iyo nzajye mvuga icyo umwuka yamishuriye umwuka azabaragira umwuka azabayobora icya kabiri umwuka w'Imana yanyihanije kwirinda ni ukwigisha ubutumwa ashakisha indamu amafaranga icyo kintu ngomba kukirinda gukora imishinga nkabwira abantu ngo bapate na mumfashe muntere inkunga dukore umurimo w'Imana ayo magambo nzayirinde kuko Imana irihagije gukora ibyayo ntabwo ikeneye inkunga z'umuntu uwo ari we wese umwuka arambwira ngo ubutumwa uzajya uvuga agiye nzajya nguherekeza bugere ku bantu benshi kandi abo bantu bazajya bagumva nzajya nkomanga imitima yabo babwakiye ikintu cya gatatu ngomba kwirinda ni quantité kumva ko mfite abantu benshi bankurikira banyumva icyo twabonye mu madini cyitwa fanatisme kuba uri umuntu abantu bashyira hejuru bakakugira igitangarirwa bakakuyoboka ntibayoboka ubabwira Kristo uhamya ibyo nabyo nzabyirinde nzirinde ikintu cyitwa irari ry'umubiri ubwo ngubwo nawe urabyumva amafaranga abagore ibiki n'ibiki kuvangavanga iby'iyobokamanuka bivanga n'ibyo bya kamera ya nuko rero byatumye abantu bakurikira ari benshi bari bafite inyota n'inzara byo kumva ukuri ntagira amagurupe y'abari muri Canada, États-Unis, Australie,
Afrika na Europe abo bose turabafasha ibyabujije muri iyo groupe rero muri zo groupe z'abanyi nkurikira ntihabuza amasega yaje kwinjiramo ashakisha abanyoboke abaraho muri Afrika na amasega ari aho ngaho muri Afrika iwanyu mwuka mbinjiza ngo araba pastori cyangwa bavuga ubutumwa ziriho baje dushigikirane kumbe bo baje kwishakira connection n'abantu biburaya kugira ngo babakure mu dufaranga mwuka arambwira ngo bo bareke uzareke ihene zikurikire ibi bipfizi byazo bajyane ariko wowe abo uzasigarana nabo nzabagiye umwuka barashaka gutegura nuko rero umwuka w'Imana yaje kumfasha kugeza amagingo ya ubutumwa bwiza turabukomeje nta zindi nyungu tuzishakamo nta cyubahiro tubishakamo nta kantite dushaka n'uguhamya Yesu ukuri tugasenya ikintu kitwa intermediaire umuntu witambika hagati nyundi n'Imana aha sobanura ngo ndagutungira Kristo bari arahananaha nusha kumuyoboke n'utamuyoboka birakureba mu magambo yanjye make ngo ubwo buhamya nakuha ni byinshi ariko mbivuze mu magambo make ya hanyuma wenda ndashaka kukubaza nk'ibintu bitatu wenda rege dusoreza icya mbere ni igihe wamaze muri ayo churches ugenda uvuga ubutumwa naho wahereye ugeza aho twereka aho noneho wagize revelation ni ijambo ry'Imana ese mbere y'ukugira iyo revelation wavugaga ubuhe butumwa icyo ni cya mbere icya kabiri ese abandi bose wagiye ubona babayobozi mu madini aba pastoro aba bishop wumvisha ari ubuhe butumwa bavuga ni ubutumwa bushobora gufasha abantu kujya mu ijuru ni ubutumwa bushobora kubakuza mu gakiza mu rwego rw'agakiza ngo asobanukirwe Imana bayishurirwe wumva ubutumwa bavuga ni nk'ubutumwa bumeze buti icya gatatu tuza gusorezaho ni iki ngiki kubirebana n'ayo madini yose nk'umuntu wamaze guhishurirwa ibintu bibera mu madini inama ushobora guha abantu yaba abayobozi b'amadini cyangwa se abayarimo ese birashoboka ko abayobozi b'amadini bahinduka ukurikije uko wababonye cyangwa ntibashobora guhinduka niba se bahinduka intama guzagumayo ariko niba batahinduka ngo ni iyihe nama uri bugire intama zose cyangwa se abantu bose bayibutse ayo madini duhere ku cya mbere rero mbere y'uko ugira revelation muri bibiri n'ubu ye butumwa wavugaga urakoze ikibazo wari dufite nuko muri bibiliya bibiliya imeze sinzi uko nayita imeze nk'ishyamba ry'inzitane ubutumwa navugaga bwari ubutumwa bw'imvangavange kuko nari ntarasobanukirwa gutandukanya isezerano rishya n'isezerano rya kera sinari bwabashe guhishurirwa gutandukanya amategeko yo yanditswe ku bisate by'amabuye n'amategeko y'imihango n'imigenzo by'abisirayeli sinabashaga gutandukanya ubuntu n'amategeko sinabashaga gutandukanya amategeko y'abantu n'amategeko y'Imana n'amategeko y'umwuka n'amategeko ya Kristo kuko byagiye bibaho mu bihe bitandukanye buriya muri bibiri harimo amategeko y'Imana hakabamo amategeko ya Kristo hakabamo n'amategeko y'abantu rero sisteme y'inyigisho nigishaga nubwo twavugaga cyane gucyaha icyaha ngo ntitukirinde ariko sinari bwamenye yuko umuntu ubwe atarakora icyaha ubwo umuntu ni icyaha kuko akomoka kuri kamere ya Adamu utarakora icyaha ubwawe uri icyaha banza wemere kuri icyaha ntabwo rero warwanya iki kurimo ahubwo banza usobanukirwe uwo uriwe imbere y'Imana ko nta imbere y'Imana nta ukiranuka n'umwe ahubwo ari ubuntu bw'Imana gusa butugize mu magambo make rero navuga ubutumwa bw'ivangavange budakosowe budafite umurongo mwiza budasobanutse neza ari ubutumwa nkunda kubona mu macacizi nanjye nagiye sura hirya no hino ndeba bushingiye kuri ya nyota n'inzara yo kugira ngo amafaranga aboneke ubutumwa bwitwa yego gospel ese wowe waba warigize ubuvugaho
Oya, jewe sinigeze nigisha ubutumwa bwa prosperity. Narabwirindaga kuko sinemeranyaga nabwo. Jewe nakundaga kwigisha ubutumwa bwo kurwanya icyaha, ariko ukabona kuko kwigisha ubutumwa burwanya icyaha cya kamere ari umuhate wanjye, ari umuntu agomba kwirwanya mu icyaha kandi bidashoboka. Jewe ubutumwa bwa prosperity abandi bose bazi ko ntabuvugaga narabumurwanyaga. Jewe mwiyobokamana ry'ubujiji bwinshi nari mfite nirindaga ikintu cyitwa kwesikoroka abantu nkoresheje ubutumwa bw'ijambo ry'Imana. N'icya cumi nakigiragaho amadute. Hari ibintu byinshi nabonaga mu nyigisho nkabigiraho amadute nkirinda kubyigisha, ariko ngapfa kubyemera kuko mbona isi yose iko ibyemera. Nabirwanya se gute? Mbona abantu bose ari byo bemera. Noneho nkagendera muri iyo ritme nanjye. Mbo, ariko nyuma nza guhishurirwa yuko umuntu ubwo ari icyaha, nibwo naje guhindura ubutumwa navugaga. Mbo, icya kabiri mu byo wambajije abapastoro benshi, abantu benshi bajya mu iyobokamana rya pastorale cyangwa se gufungura amachurches, targeti ari gushaka amafaranga. Ariko kandi ibyo naje kubikontrola asanga biterwa naho abantu baherereye. Umugabane wa Afrika ni umugabane ufite ubukene bitewe na za leta mbi, guverinema mbi ziyoborwa n'abaperezida n'abayobozi bikunda badashaka gusaranganya ibyiza by'igihugu n'abaturage. Ibyo nabimenye ngeze i Burayi, ndebye organization y'abanyaburayi abazungu, ibyiza by'igihugu babisangira n'abaturage bakabi managinga ku buryo nta muturage usonza, nta muturage ukena, nta muturage ubura aho arara. Urumva, muri Afrika siko bimeze. Muri Afrika ni ubusambo, ni ukwirwanaho. Niyo mpamvu benshi rero bajya mu iyobokamana ry'amadini bakavuga bati kuko abanyafurika n'ubundi benshi ni ibicucu, ntabwo bagira gushishoza, bambabarire ubucucu, kuko iyo ubuze ubwenge nyine bakwita igicucu. Kwesikoroka birabura biragorana kuko bafatiye muri bwa bukende, ukaboherereza mu buhanuzi n'amayerekwa no kubasengera ngo ni deliverance, bakazana na twa tundi duke bari bafite bakatukurundaho bakakugira ikigirwamana ngo uri pasiteri wabo, nawe ukabavomamo amafaranga. Niyo mpamvu rero izo nyigisho za prosperity zigira imbaraga mu bihugu bya Afrika, kuko hariyo ubukene bwinshi n'ukwikunda kwinshi n'ubusambo bwinshi. Urumva, ari mu bundi systeme politiki, abaperezida ni bamiliyarderi, abakene bararwaye, bafite amavunja, barashonje, barababaye, abashomeri ni benshi, ubujura ni bwinshi, kuko umuntu wese ni ukwirwanaho. Mu bihugu by'Uburayi si uko nguko. N'umutegetsi perezida nubwo yaba afite angana iki mu bihugu by'Uburayi, leta iramukurikirana, amategeko aramukurikirana, agasobanura ayo mafaranga yakuye kuko agomba gusaranganya n'abanyagihugu bose. Rero ziriya nyigisho za prosperity abantu bigisha muri Afrika baziterwa no kudakizwa, baziterwa no kutizera, baziterwa no kudakoresha amaboko yabo ngo bitunge. Niyo mpamvu bagoreka ibyanditswe. Pawulo aravuga ngo sinigeze ndemerera umuntu wese, ibyakozwe n'intumwa 20:25 kumanuka, sinigeze ndemerera umuntu wese ngo mutware ifeza ye, umwenda we, izahabu ye, nakoreshaga amaboko yanjye kugira ngo nitunge n'abo twari turi kumwe. Muri Afrika rero harimo n'ikintu cy'ubunebwe cy'abapastori bashaka kurisha umunwa badashaka gukoresha amaboko yabo. Mu nyigisho nagiye mbahuguramo narababwiye, nimugende mube abasuderi, mube ababaji, mube abamaso, mube abatayeri, mube abashoferi, musaba akazi muri leta, mube abarimu, mube abaganga, mwitunge, mureke gusabiriza rubanda. Ariko ntabwo bashoboraga kubyumva. Urumva rero kuko abanyafurika badashishoza, usanga izo ntama bazesikoroka mu buryo bwa deliverance, mu buryo bw'amaturo, mu buryo bw'ibya cumi, kubateraho iterabwoba, nimudatanga icya cumi muraba mwibye Imana, nimudatanga amaturo muraba mwibye Imana, nimuzana amafaranga twubakira umurimo w'Imana, tugura amabati, tugura ibyuma bya muzika, twubakira Imana inzu. Izo nyigisho ntibazishishoze ngo nabo bisomere Bibiliya, ariko ngenda naratabuye ko ibyo byose ari ibinyoma. Niyo mpamvu usohoka idini rero umwuka yampaye imbaraga zo gushyira abantu mu mucyo, mbere ku kuri yuko ibyo bintu abantu barimo bitava ku Mana, ahubwo ari ibya Satani, ari iby'abadayimoni. Bamwe barabyumvise, abandi barabirwanya, babirwanyije birabareba, ariko nabo babyumvise. Imana ishimwe, nuko gusa icyo tuzi cyo nuko twarobye intama
ziva ku bantu zijya kuri Kristo hanyuma tukiraho na none kandi nk'umuntu wagize inararibonye mu birebana n'aya madini ndetse ukamenya na benshi bashinga ayo madini intego waba afite icyo waba bagendereye nk'uko ubitubwiye ko ari amafaranga harimo n'icyubahiro ndetse n'ibindi ubona bishoboka ko aba bantu bashinze aya madini bashobora guhinduka bakagaruka mu butumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana ku buryo bigisha abantu bagasobanukirwa Yesu neza yego birashoboka kubera ko ndibuka ko muri iyi myaka itandatu maze naratangije ministeri ya Back to the Bible hari bamwe mu bapasiteri bampamagaye abandi bakinga eglise zabo barabireka kabisa baza muri groupe zacu za Back to the Bible ngo tubigishe bibiliya baranihana harimo abarimu bo muri eglise Pentecote harimo n'abapasiteri bo muri ayo ma eglise atandukanye bahise babivamo kabisa bavuga ni ibindi by'Imana yambwiraga ko ishaka kwidobera umubiri wayo benshi babikora bazira kutamenya barahari rwose no mu banyamurenge benshi babazi banyamurenge nibo bagira ibintu by'ama eglise cyane hari na benshi rwose babiretse baza kumva inyigisho tubigisha kwa ukuri bigisha kubaho mu kwizera no gukoresha amaboko yabo ariko ikintu tugomba kumenya ni kimwe buriya ibyanditswe byose n'ubuhanuzi bibiliya n'ubuhanuzi tuziga kuri bibiliya se shaka gutangira topic ariko je kubwira ngo muri bibiliya ya buri harimo ibice bibiri hari igice cy'abantu bavukiye babereyeho gusohoza ibyanditswe byo kurimbuka hakabaho n'ikindi gice cy'abantu bavukiye baremewe bariho kugira ngo basohoze ibyanditswe by'ubuhanuzi bwa Kristo byo kubona ubugingo buhoraho 90% y'abapastori bari muri sisiteme y'ama eglise bari muri uriya mwuka wazira nyigisho za prosperity n'amategeko ya Mose benshi ntibashobora kubivamo kubera ko bariho kugira ngo basohoze bya byanditswe by'ubuhanuzi bw'abarimbuka ariko aho hanze hari abandi Imana ishaka kwihamagarira ikabashyira reka nkubwire mwene data Imana ishobora kugushyira muri aya madini ukazayabamo nk'uko gena yabaye mu igihe kirekire ishaka kugira ngo uyige neza uyasobanukirwe igihe kizagere ibiri mu mwijima ubishyire mu mucyo hari n'abandi babirimo badashishoza bagendera mu kigare bamaze kumiragura ziriya virus z'inyigisho z'ibinyoma inyigisho z'abadayimo bariya biragoye ko bakizwa ngo bave muri biriya binyoma n'ibya fanatisme umucyo wa Kristo bawakire ubamurikire barekure biragorana niyo mpamvu Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo gukiranuka kwanyu ni kutarita uko abanyabwenge b'ibyanditswe n'abafarisayo ngo abasambanyi n'abajura barabatanga mu bwami bw'ijuru kuki Yesu yabwiye abigishwa be gutyo nuko umukumbi munini yawubonaga mu banyamahanga mu bapagani ntabwo umukumbi mwinshi w'abakijijwe igihe cya Yesu wabonekaga cyane mu idini ry'abafarisayo kuko idini rirakumira mu bwonko bwawe ukamera nk'uri mu nda ya barene cyangwa se mu nda y'inzoka bita anakonda ukaba udashobora gufunguka amaso y'umutima wawe ngo uvuge uti ibi bintu ndimo bimariye iki bimfashe iki ahubwo birankonsoma ahubwo ukimeraho ugenda ufanatiza rero biroroha cyane abantu batagiye muri aya madini ya kirokore gukizwa kuruta abari muri aya madini ya kirokore aho rero niho ingorane ziri kiretse abo Imana yadomyeho urutoki rero ikibazo mbashije birashoboka kuba Imana yadomyeho urutoki kubibakuramo ariko biragoye ko iyo sisiteme ya antikristi iri gukora mu madini n'inyigisho zabo bose ngo bamenye ukuri ngo bakizwe kandi babibonamo inyungu warutubwiye ngo hari bamwe bagiye biga ijambo ry'Imana kuri iyo nuza yawe ministry yawe yego icyo nashakaga kubaza ese baba barakomeje kuyobora abo bayoboraga ahubwo bagahindura ubutumwa bavugaga cyangwa ahubwo barabiretse burundu bahinduka nabo intama ziyoborwa
bache bana biretse abona shuri guhabwa ubuhamya bwabo nzi zinkababiri babiretse bubundo bwumwe intama barazireka mbo sije ko ndibuka ko muri 2017 nigeze no gusora amaudio mbwira abantu ndababwira nimushaka mwitegure mwitoze gusengera mu mago yanyu icyo bita house church mberekana amaferise biblique ahamye yuko amateraniro abera mu mago amadini yabirwanije yubaka ture dusongero kw'amazu yubatswe n'abantu ngo ni isengero z'Imana ndabwira ni bihe biri imbere bizaba bibi hari igihe kizagera abantu bakajya basengera mu mago yabo abantu icyo gihe babiteye bamwe babiteye utwatsi ntibabyumva ariko urabona ko corona wiziye amadini menshi yaranafunze urumva rero abo abari babeshejweho no kugusabiriza n'ibya cumi n'amaturo urumva ko byabacanze na za ntama zabatungaga nazo ziratatana ubu nicyo gihe ndi kubona ko bamwe bari kumva ibyo nahanuraga muri icyo gihe cya 2017-2016 yuko ibyo navuze ari ukuri kuko deja batangiye kwitoza gusengera mu mago yabo rero mu bapasiteri bamwe hari ababiritse hari abandi babikomeje aho koroniziye noneho bivaho burundu amadini yabo arafungwa ariko nk'abariya b'ibigugu bafite ibidini byatewe inkunga n'abazungu nk'ibintu nk'abatemwe do jehova abadivantiste zo za ADPR n'izindi n'izindi zikorana na za leta uhita usanga bo badashobora gufunga kuko bafasha leta kujera abo baturage neza no kubakoresha ibyo bashaka mu nyungu zabo bamwe rero barabiretse abandi barabikomeza koronyira zirabikubita leta zishyira amategeko yo kubifunga baratatana bahita bavuga bati nyamara uyu mugabo witwa Bahati yari yarabivuze turabipinga nyamara dore bitangiye kuba so mu magambo make ni uko byagiye bimera ibindi sinagiye mbikurikirana kuko sinshinzwe kubakurikirana aho bari bo baranyihamagarira bakamatemoyaje tukaganira bisanzwe nkabafasha muri bimwe mu bitekerezo mbagura mu kwizera ngo bikomereze ku mwami kuko umukiranutsi abeshwaho no kwizera kandi ukwizera na kuko utagira ibikorwa ku bagupfuye ariko mbakangurira ni mugende mukoresha amaboko yanyu mwitunge n'imiryango yanyu mureke gutesha agaciro ijambo ry'Imana musabigiza mu ijambo ry'Imana mu magambo make ni impamvu nakuba ari ikibazo icyo nashaka kumenya cyane ni ukuba bashobora kumva ubutumwa bagahishurirwa ko iyo reverasiyo yo muri Bibiliya ahubwo none wenda ayo machurches bayoboraga ntibayasenye ngo nizo ntama zitatane ahubwo bagahindura none bakigisha ukuri kuzuye ku ijambo ry'Imana na ryarari n'ubusambo barafite bigashira nicyo ntibikunda reka nkubwire impamvu bidakunda jyewe barambazaga bati none se nk'aba bantu tuyobora tubagenze gute nkababwira ni mugende mubashyire mu matsinda bateranire mu mago yabo nk'imiryango nka famiye ni kubera ko umutego mufite utuma musabiriza n'amafaranga nuko mukodesha aho musengera icyo ni kimwe icya kabiri mufite iyo nyubako nimba mwaranayiguze ariko majorite baba bakodesha amasare ayo masare aba akeneye kwishyurwa none se niye sisiteme bazakoresha narabigishaga mbabwira ngo mureke abantu bitange bivuye ku mutima ariko mureke kubashyiraho igitugu n'igitutu cyo kubatangisha ku nguvu n'iterabwoba ariko kandi umupasiteri wageragezaga ibyo kuvuga ngo nibitange ntibashobora kwitanga kuko ubundi umunyafurika utamushyizeho iterabwoba nta faranga rye yarekura n'ubwezikoruka namubeshye yes umwesikoruke umubeshye kandi umwizeze ibimenyetso n'ibitangaza amafaranga arayareka umubwira uti nutangira imana urunguka ibingibi nuko umunyafurika umubeshya bigacamo ariko kuvuga ngo we aribwiriza guha amafaranga ngo bivuye ku mutima ubikunze ntibishoboka nababwiraganye rero nimubisenye mubanze mujye gushaka mu maso h'Imana Imana izababwira igihe gikwiriye cyo gukora ni kuko Pawulo aravuga ngo jyewe Pawulo intumwa itimitswe n'abantu itimitswe n'umuntu ari Kristo wanyishyuriye nkababaza mwe mwimitswe n'abandi si abantu babimitse bati none se nimba ari abantu bakwimitse urabeshye n'Imana ngo niyo yakwimitse gute Imana ikwimitsira abanza ikagutunganya ikagucira n'inzira zo kurwanya irari rya kamere no gukunda isi n'ibiri mu isi yamara kugutegura ikazabona kugushyira mu murimo wayo rero mwe mwimitswe n'abantu muzavunika nimubireke mutegereze igihe cyo kuzimikwa na Kristo ni kuko na Yesu si abantu bamwimitse Pawulo si abantu bamwimitse
ba Petero na ba Yohana sabantu babimitse Yesu Kristo bwa babimitse ibyo ronga babwira ni nange narare ku ibyo abantu bangize ndabirekura mbivamo bien bien ndabisezera noneho ntegereza igihe cyo kwimana ugayiza nyiyimikira amavutira yama ihishurirwa irarima mbona nange gutangira gufasha abantu bayo this moment sindi umupastere cyangwa umuvuga butumwa cyangwa intumwa ishyizweho n'abantu no na mavuta nahawe avuye mu ijuru ibyo nigisha bigafasha abantu kandi Imana igashyiraho n'ababiyoboka bakabyumva nabo bigabafasha ariko nta zindi nyuma ntabwo bari gushobora kuvuga ngo barakijijwe hanyuma ngo bakomeze bayobore za ntama kuko njye simbona ko ari n'intama oya ni ihene ari ababayobora ntibakijijwe ari n'abayoboke ntibarakizwa ariko bakabyitirira umwuka wera kuko hantu hari urukundo ahantu hari agakiza nyakuri hari urukundo abantu baritanga n'umutima ubikunze niko n'itorero rya mbere ry'abizera ryabaye iyo abantu batitanga baba bafite ubugugu ntibarakizwa ku bugugu ese ubundi baratanga n'ibyo badafite ifo no kureba izo ntama zibayeho zite arishyura inzu arishyura minerivare y'abana arishyura imisoro ya leta akeneye ibyo kurya bya buri munsi wowe nk'umushumbura ajya kumuhugura n'utwari dusigaye ngo uratumutwara uramugerekaho imitwaro nibyo Yesu yabwiye abafarisayo mwikoreza abantu imitwaro namwe mudakoza gute wagira intama ukazikoreza imitwaro utazi n'ubuzima zibaye income capacity ya income y'ukuntu nabo babaye ukabikoreza imitwaro ntabwo ari byo gira n'abagiraga inama yo kubisenya mubisenye mutangire bushya kandi ntimutangire bushya ngo mugiye gutangiza umurimo w'Imana Imana ntabwo tuyikorera Imana iradukoresha twebwe tumeze nk'amarobo umuntu akoresha telekomande robo akayitegeka ibyo ikora n'umwuka wera muri twe aradukoresha ntabwo twe dukorera Imana abakorera Imana nibo bashaka ibihembo ariko abakoreshwa n'Imana Imana ibaha ku mavuta n'igikundiro kandi inzira zigafunguka nibyo bifuza mu buryo bw'umubiri no mu mwuka bakabibona hatukira aho ngaho katugaruke kuri aya madini ari organize nk'ayo warutubwiye abaprotestanti cyangwa se angilikani ADPR abadivantiste abayehova mbega aya madini ari organize niba koko nk'uko ubitubwira ko amadini yapfuye kubera izo mpamvu ubona nk'aya madini nibuza bashobora kujya ku rufatiro hanyuma bagasenya burundu nk'uko uvuze abandi bo basenya kuko wenda ryabaga ari idini ry'umuntu ku giti cye bakaba basenya abantu bagatatana cyangwa ahubwo bahinduka bakagurura ubutumwa bwiza n'inzara n'inyota y'amafaranga n'ibyubahiro bakabyihorera no kwivanga n'isi ntabwo bishoboka ibyo ngibyo nibyo nakubwiraga kare nkubwira ngo hari ibice bibiri hari ababereyeho gusohoza ibyanditswe by'abarinzi ese ibyo byanditswe biri muri Bibiliya yego mu gitabo cy'Abatesalonike kabiri ngo kuko banze ukuri kuko batemeye ukuri ngo bakizwe byatumye Imana iboherereza umwuka w'ubushukanyi kugira ngo badashaka kwemera ukuri bose bazakirwe witeka kuko banze ukuri n'umwanditsi urwandiko rwa Petero wa kabiri nawo sorry urwandiko rwa Petero wa kabiri nawe aravuga ngo izo nyamaswa abantu zavukiye gutegwa no kwicwa ngo zivuga ibyo zitazi zarwanyaga ukuri urumva bavukiye gutegwa no kwicwa so icyo gice rero kiriho kugira ngo gisohoze ibyahano ntabwo bashobora gusenya ibyo barimo ibyo batangije ibikunda ariko rero muri ako kavuyo kose k'ayo madini harimo icyo bita umugeni wa Kristo uwo mugeni wa Kristo byange bikunde mwuka wera bimusohoramo akabimukuramo akabikuramo akabakura muri za Pentecote akabakura muri za Katolika akabakura muri za Temple de Jehovah akabakura muri za Adventiste akabakura muri za Anglicane akabakura muri zo za Methodiste za Baptiste akabakura muri zo za Presbyterienne Ritualienne akabakura muri zo za Neo Apostolique akabakura muri zo za Vivante akabakura muri zo za Zion za Restoration uyo izo ntama zigakurwamo muri iyo myanda n'izo hene noneho umwuka wera akazabihishurira akabigisha ukuri
hari ukwigishwa n'abantu hakabaho no kwigishwa n'umwuka wera ni ibintu bibiri bitandukanye iyo umwuka wera kwihishuriye wowe biza bisanga nanjye yaranyihishuriye twaganira nkumva turahuza imyumva ubwo n'umudive nawe wahoze mu badive yarabihinyuye no muri ayo yandi barabihinyuye twajya guhura tukaganira tukumva turumva ibintu kimwe kandi turahishurirwa kimwe turahuza imyumva nuko itorero rya Kristo rikuka ubwi wawe hakaba hari amateraniro muteraniri wanyu na famiye yawe n'inshuti zawe n'abaturanyi bawe niwanjye nuko no kwa Naka nuko no kwa Pascal no kwa Auguste no kwa François no kwa kwa Tade gutyo icyo bita house church amateraniro yo mu mago abantu buzura umwuka ntabwo bamwuzuriye mu rusengero bamwuzuriye mu rugo bahereye mu nzu kwa mwene data mu cyumba basenga ijana na 20 bihishe bongera kuzurira umwuka mu banyamahanga kwa Cornelio mu rugo rwe nubisoma neza mu gitabo cy'Abaroma 16 Filemoni aho hose barerekana amateraniro yo mu mago ayo rero amadini yarabirwanje akisha ni pulo mu mago kuko turi mu bihe byanyu bya Kristo idini na politike biri gukorana abantu bagomba gusohoka muri Babuloni nayo madini nizo nyamaswa Yohana yeretswe Yohana byayishuye ni nyamaswa ebyiri z'inkazi ni dini na politiki bagomba kubisohokaho bakaba umukumbi umwe n'irikoranabuhanga ryaje rizadufasha nge njya nkorana amakoraniro amateraniro n'abantu bari mu mago yabo tugahamagarana kuri video call nkabigisha bari kunkurikira nkuko nange ubu nawe turi kuganira nkababwira ni nuko abavandimwe babana mugashyiraho ngaho n'ibiribwa byo mwatetse icyayi imigati mugasangira mukibera mu buntu bw'Imana kandi mukuzura umwuka wera biriya bintu byo mu nsengero nta mwuka wera ubibamo bibamo imyuka n'ibyuka nibyo biba muri ziriya nsengero nta mwuka ubibamo iki tuzagikora ikiganiro aho tuzakora ikiganiro cyane kuko urabona tumaze iminsi turi gukora ikiganiro n'uwitwa Clarisse ari kwigisha zino nyisho zo mu madini nyine uburyo basohoka muri Babuloni ariko abantu bafite ikibazo gikomeye ukuntu bashobora gusohoka muri ayo madini bakabaho bakijijwe bakumva ntibishoboka kandi mutubwiye yuko mu madini ahubwo n'ubundi nta gakiza bafitemo none watubwiye tu noneho rero agakiza nako mu rugo rw'umuntu ni mu nzu n'itorero ryo mu rugo aha tuzakora ikiganiro kugira ngo dufashe abantu basobanukirwe ese nimva muri iryo dini cyangwa muri urwo rusengero shobora kubaho nyijijwe bigakunda shobora kubaho nsenga kuko abantu benshi bigishijwe gusenga ari uko bageze mu rusengero bigishwa gusoma Bibiliya ari uko bageze mu rusengero bigishwa kuririmba ariko bageze mu rusengero n'ibindi n'ibindi ntabwo bazi ko mu rugo rwawe mu rugo iwawe ibyo bintu ushobora kubikora ibi rero ndashaka ko tuzakora ikiganiro kugira ngo twereke abantu inzira ya nyayo yabafasha nk'uko mutubwiye yuko muri ayo madini yose arimo umugeni wa Kristo ariko byanga byakunda ntagumamo ahubwo agenda asohokamo nk'uko agenda amuvanamo bivuye ngo n'ubundi ntiyagumamo ngo azabonere mu bugingo bisaba byanga byakunda umwuka amusohoramo yego nicyo icyo shaka kukubwira uzi impamvu abantu bari mu madini kandi bibagora kuyasohokamo impamvu ni eshatu impamvu ya mbere ngo ni umubatizo ngo kubatizwa ngo akaba icyaremwe gishya ngo bikitwa ko akijijwe idini rikamubatiza ubundi idini iyo rikubatije riba rikugize imbohe ko nibwo ritangira kugukomanda mu bitekerezo byawe rikakuyobora uko ryo ribishaka apana we ntiwiyobore bo bakakuyobora kubera umubatizo kuko iyi myaka 2000 ishize uriya mubatizo wa Yohana niwo wahinduye abantu kubimbata z'amadini ariko abo bantu ntibahawe umubatizo wa Yesu Kristo ari we mwuka wera ndetse iyo topic y'umubatizo nayo tuzayigarukaho ikindi ni impamvu ya kabiri ituma abantu baba mu iyobokamana ry'ayo madini bayasohoka ni ikintu kitwa ngo gushyingirwa mariage kuko bigishijwe ngo hariya niho Imana iri ugomba kubana n'umugore n'umugabo mutanyuze imbere y'Imana hari hano ntabwo haba Imana ko izo kapo zose zo kupre zose zahanyuze ntizibura kuryana gushwana gutandukana kandi zitwa ngo zarasengewe zihabwa umugisha icyo kintu cya kabiri gituma abantu bagorwa no gusohoka idini akumva ko atabana n'umugore we atanyuze mu rusengero bariya abafarisayo bamurambikeho ibiganza ubu baba bamuramitse ibiganza bizana umuvumo si ibiganza bizana umugisha kuko nabo baba ari abanyamuvumo kuko barwanya ukuri batagetinga inyungu zabo icyubahiro n'amafaranga
nabira bikanzu byabo n'utune turiyano bakazango bakoramitse ibiganza ngo baragusengera bira n'umwuka mubi n'uwo abadayimoni baba guteye mu icyagatatu gituma abantu badashaka gusohoka idini ni igihe cyo gupfa ngo namara gupfa ngo bazamujyana mu rusengero ngo idini rimuhambe neza ngo mu cyubahiro ngo rimusabire n'umugisha urumva nibyo bintu bitatu bitagetinga abantu rero nagenganira n'abantu babaye konvensi n'inyigisho nagiye ntanga zibahishurira amadini n'imikorere y'amadini bose icyo kibazo barakimbazaga muri za 2016 kuva 2014 15 16 17 18 ngo none se nidusohoka ngo turajyahe nicyo kibazo ku buryo hari n'abansabye bari mu bihugu bitandukanye abari muri za Amerika Canada Australia Africa ngo nimbafungurira ama eglise ndababwira nino ndi kurwanya izo nyubako shaka kubereka eglise nyakuri ko ari Yesu Kristo ari mu mutima nama wawe none muri murambwira ngo jyewe ngumbafungurira ama eglise ndababwira nino je nago natumwe gufungura ama eglise ndababwira ni rero nibwo nabakoreraga topic yo kubigisha iby'umubatizo mbigisha topic y'ibyo gushyingirwa mbigisha topic y'abira byo gusengerwa ngo bapfuye ngo bakajyanwa mu nsengero mirambo yabo hanyuma bakajya guhambwa ngo na eglise babaririmbira ngo aheza ni mwijuru tuzahurira yo bagenzi ibyo bintu ni binyoma imana si yabapfuye imana ni yabazi ibyo rero nibyo bituma badasohoka ariko buhoro buhoro bamwe bamaze kubyumva hahi wanyi Kigali fite ama groupe menshi bateranira mu mago ya ndakominikana nabo banyurereza amafoto banyurereza ibigani Kampala nuko Mozambique Zambia South Africa ndabafite ku magrupu barambwira bati pasta ubu turi mu materaniro yacu mu rugo turangije guterana tufashe icyayi turiye n'umugati cyangwa se twatetse umuceri cyangwa ubugari nkababwira ni ibyo ni byo sangira ryera kandi mubane mutaryaryana mukotize udufaranga duke mufashanye mutabarana nirwo rukundo rw'abana b'Imana urura bamaze rero kubyumva nibwo batangiye kujya bashinga ama groupe de priere mu mago yabo n'ubu turi kuvugana ari dimanche nk'ejo dimanche bazaba bateraniye mu mago yabo nkabwira ariko nimuterane dimanche uko mubonye okazio yose umunsi wari wose mwiyegeranye musenge muterane ko icyo nzi cy'umwuka wera muzamuzurira ahiwanyu ubwo rero abatabyumva birabareba ntacyo tubihomba ko nta nubwo tubibakuramo babikomeze icyo twe dutagetinga ni kimwe yute y'urushundura mu mazi hari amafi ahunga urushundura akaba n'amafi arobwa niyo rero tubibye ijambo ry'Imana hari abaryumva umutima nama umwuka wera yabakinguriye kubyakira hari n'abanangirwa kuko batakinguriye imitima yo kubyakira so, ibintu ni buhoro buhoro ya yeah, okay pasa wate mana ibaho umugisha turabashimiye cyane ikintu cya mbere twahereho uyu munsi kwari kugira ngo abantu babashe kubamenya hanyuma tubone ko tuzinjira mu biganiro twiga bibiliya mu buryo bwa nyabwo nk'uko twifuza kujya muri bibiliya koko kibutse abadukurikiye iki kiganiro tugiye kwinjiramo n'ikiganiro kivuga ngo ubusesenguzi kuri bibiliya kugira ngo abantu basobanukirwe bibiliya imiterere yayo ndetse bumvemo n'imvugo y'umwuka icy'Imana ishatse kuvuga muri ziriya nyuguti kuko abantu bafashe inyuguti gusa ntibindi ntibashaka kumva imvugo y'Imana muri ziriya nyuguti rero nk'uko twagiye dusezeranya abantu tugira ibiganiro bine hari ikiganiro cyitwa igihe cyanjye harimo ikiganiro cyitwa dusengane ikiganiro usesenguzi kuri biya ndetse n'ikiganiro menya nini ikiganiro tugiye gukorana na Pastor Wate ni ikiganiro kivuga ubusesenguzi kuri bibiliya aho tuzagira tujya mu bintu byinshi abantu bagasobanukirwa icy'Imana ishatse kuvuga muri ibyo bintu hanyuma Pastor turabashimiye cyane kubw'ubuhamya mutugejejeho ndetse na bimwe mutwunguyeho kandi mu by'ukuri Imana ibaha umugisha yego murakoze namwe kudutumira kandi turahari ikindi gihe cyose muzadutumira nimba hari abafite ibibazo bazabinyuze kuri YouTube channel yanyu muri komenti cyangwa se nimba hari abashaka kutubaza mu buryo bwihariye telefone zacu ni guteranya 31 63 18 34 61 iyo ni mero ya telefone ku bashaka kubaza ibibazo badasobanukiwe ubwo ikindi gihe ni mudutumira muzatumenyesha tuzagaruka dusesengura ibyanditswe Kristo abane nawe tuzadutangiye neza hanyuma reka dushimire namwe mwese mwarimo kuri iki kiganiro tugusaba
gusheyaringa ubu butumwa ku bantu benshi bisho tufite imiryango wabwira ati nimuze twige neza tumenye ukuri kandi ukore like kugira ngo tubone ko turi kumwe utange na comment yawe ku kibazo ufite confusion wagira ku kiganiro tuba tugize basera hari kugira ngo azakomeze kudufasha reka tubabwire tuti mugire ibihe byiza kiganiro ndakagaruka abahinduye benshi mu bihe bikomeye babitse ubutunzi bwawe